Ugaruye ubusambo se kandi? Oya, mugabo wanjye, nyine kari agaciyeho. Ubundi nakwibutsaga bya bihe twigeze kunyuramo turi mu bukwe, cya gihe ababyeyi bacu bicaye imbere. Usibye ko ndi kumva kanaryoshye, urumva nka cya gihe n'ubundi turimo dukata twa tuntu nyine tw'udufiriti kuri wa mutsi, ariko nanjye ngo ugaruye ubusambo. Reka nanjye ngo ubundi wagabanyije inda. Ariko wajya uba romantique, wajya umenya ibintu ukora ubu. None se si turi kurya? Ese kurya ukaba urimo urancura byo biri buze kumara korotire? Wumva, reka nkubwire, wumva korotire. Nkwe nkwe. Ntabwo njye nanabyemera. Akira, chéri wanjye, reka ntacyo nakwima. Urareka nigaburire, nakubonye. Oya. Angasi. Erega mugabo wanjye, ngomba kukwitaho neza, nkakugaburira neza. Korotire, reka banza nkubwire, reka nkwereke neza hano, reka mfate bino, nawe ufate kino. Noneho urumva n'ubundi dore abagore muba mwanatetse mujamo. Oya, ariko oya, nawe oya. None se sinabitetse unyicaye uruhande? Nawe ntukajye ubaneza. Aza kuba watetse nkwegereye, kuko narindi kukuganiza ngo uticwa n'irungu, kukubwira ngo mpa numve ko akunyu kakoze ntabwo ari ubusambo. Ariko nawe wa mugabo urabeshya. None se kabiri kangahe nteka unyicaye iruhande? Erega usibye ko uyu munsi nabikoze, n'ejo bundi hashize, ariko ubundi namaze kukuvumbura. Ase kutambaza impamvu ubundi usigaye ituma wicara iruhande? Byari mu nzira pe, nari ngiye kuza kubikubaza, nkakubaza impamvu usigaye uza ukanyicara uruhande ntetse. Erega wigira ikibazo, n'ubundi namaze kukuvumbura, namaze kumenya udukoryo twawe, ibintu by'unkorera iyo utetse. Ntabwo nzakwemera ko wongera guteka nakwegereye ibyo wivugisha byose. Agasipa buriya kari agakosa gatoya kabayeho, niko gasigaye gatuboneka gutya. Wa mugabo we, aha byihore, akiririra igihaza, ibintu byihore. Banza unyumve, banza unyumve. Ariko se wariye? Irire mugabo wanjye rwose. Usoza tugasoza ikibazo. Ikibazo cyihorere n'ibyo kurya. Ikibazo se ko kiri mu byo kurya tukaba tubifite? Uretse gatoya mugabo wanjye. Si wagatukanye. Uretse nyine tuganira. Ni ziriya nkoko ziri kunyereka? Ni ziriya nzira se zo kwa Karoli? Nta kintu ugenda kubona rwose mu bintu byo. Irire, chéri. Oya, banza umbwire. Turye, chéri, irire, biraryoshye. Rimwe, kabiri, korotira, ibindi biryo bigiye. Eh? Bigiye. Twirire ariko mugabo wanjye. Korotira, banza nsubize. Sibi navuye mu rugo mpunganye. Nyine irire, ariko mugabo wanjye ntukivumbure rwose. Irire, irire, irire. Nese ubaye iki? Ase buretse wowe utewe uturuka hehe? Iki se kivuye? Ibyo mwabimaze byose. Nabimaze. Gereza nirinde. Aho se? Mwasangiraga. Twasangiraga. Mpereza ibiryo by'umugabo wanjye. Jya gukora isafuriya. Ibyo ntiwabimaze. Birimo, genda ukabisa. Ntabirimo. Buriya si inzuzi zashizemo nazo. Ako papa, ntuye umugore babiri. Yewe. Ni mudamu wawe. Ndetse sinagusigira n'inzuzi mu isafuriya, wambwiye ngo nizo ziryohera. Nzize barazinya. Barazirya, mpereza Nyumvira. umugabo. Chéri wanjye, ntiwirinde, jya kurya inzuzi ziri mu isafuriya. Enda nakwanze. Irire. Ubundi se wankundiraga umugore? Oya, wankundiraga umugore ubundi mapupe. Yes, papa. Ariko Ni mama. ikibikozeho none. Ariko se mugabo wanjye, ariko se ufite ikihe kibazo mugabo wanjye? Byuka, byuka, nkwereke ahantu tujyana, byuka. Reba, ngiye kubyarana nawe mapupe, agere kuba gukunda nanjye ngukunda, none nzane n'ibiryo bimaze.